urumva twaje muri mirongo bene na gatatu mu kwezi kwa 12 tariki ya 28 tuje gushyiraho guverinoma yari yashyizweho na Arusha yo guhuriramo ingomano n'inteko ariko cyatuzanye noneho n'abasirikare 600 bagomba kurinda abanyapolitiki bacu barapiye. Turaho rero Habyarimana na Emery barabyanga, tugumaho twibwira ngo bizaba bikagira banira ko bizaba bigeze biza kugaragara ko bitakibaye. Bamwe bagenda bamwe baragenda abandi turasigara. Hari iminsi myinshi ariko tuvuye nk'ubwo ndege Habyarimana iba ntabayibagirwa kuko ubwo yaraguye nyuma ngira ngo twamaze nk'iminota 30 cyangwa 40 tangira baturasa, urumva ntawakibagirwa ibyo. Ubwo tuhari indi tariki ntibagirwa abasirikare ubwo twari turimo kandi bacu nyine bararwanye hose, bagiye hirya no hino baraharinda abo 600, ariko abandi baje badusanga ntabwo umuntu abyibagirwa. Harimo 600 gusa batayo imwe ari imirango ngaho. Igihe rero abandi batugereyeho nabyo byari batugeze nk'ahantu rwose ku mugoroba batugeraho abandi baza, none bahageze uwo mugoroba bafata rebero. RPF n'ingabo zayo binjiye, iki kwihorera byari bujuru. Uno wabikoraga baramuhanaga, yahanwaga cyane, mbere ho baramurasaga umuntu bashatse kwirasa, ariko nyuma bigereye ku mategeko bakamutwara akajya gucibwa urubanza n'ibindi. Urumva ariko ari ukwigisha ko kugira ngo twubake igihugu ntabwo twajya mu kwica nk'uko abandi bica, ntabwo kuko Emery yica natwe twajya kwica, interahamwe zica nawe waba ubaye interahamwe wigije ko zikora nabi zica, nawe ugiye kwicira ukora nabi. Aricyo twigishaga ko ahubwo ko akazi kacu ari ugukiza abanyarwanda. Gukiza umunyarwanda so kuvuga gukiza uwawe no gukiza n'undi umunyarwanda uwo ari we wese. Izo ni inyigisho zagendaga zitangwa za mu basirikare, byaba mu bakada ba RPF n'abandi bose, ko igizeho nuko kubaka u Rwanda nuko gukiza abanyarwanda ntabwo ari kubica. Muri pariti ibifite abareba ababo bari ba discipline yabo bakajya babitira nyamuneka kugira n'inteko zikasanga inteko ifite komite ya discipline ihwitura. Ubu niko izi nteko zose zirabifite ubu, ariko icyo gihe harimo na iyo twitaka ko amapariti yarakijyamo abo bahwitura bene wabo bari barimo cyane kurusha ubu ngubu. Ubu nabwo nabwo amapariti agiye bafite ababo, ariko n'ibigikomeye nka mbere kugira ngo wenda babikoreshe. Niyo hari ikibonetse ubahamagare babawituzi muganire tunyamuneka reka tujye gukora ibi ngibi, murabyumva iki n'ibindi. Icyo gihe nuko abantu bari bakiva muri jenoside, abantu bose bakiri muri za pariti zabo, umwe ari tekereza muri pariti undi atekereza muri pariti, batarumva ko bagomba gutekereza u Rwanda n'abanyarwanda. Ubwo rero niko cyatumaga abahwituzi bagaragara cyane kurushaho, kuko burya akazi k'abadepite ka mbere n'intuza ni ugukora amategeko, kugenzura guverinoma no kwigisha abaturage. Icyo kugenzura guverinoma no gukora amategeko nacyo kinini cyane, ariko ubwo twakoraga kimwe gusa gukora amategeko ntitugenzure guverinoma, kuko urumva utoye bije
bagiye kuyikoresha, ugomba kujya kugenzura uko bayikoresheje. Ibyo rero byagomberaga itegeko, ntaryo twari dufite. Nyuma rero byari byanditse muri Arusha nyine, byari biri ko iyo perezida yanze kurisinya, perezida w'inteko mu minsi 10 arisinya. Byaje kugera rero perezida Bizimungu yanga kurisinya, dukanze no kuri perezida w'inteko Nkusi nawe aranga, biterwa n'uko perezida tuvugana na bamwe makuru muri parti bandakira bamubuza, biranga. Tumara umwaka umwe 2 tubishaka, biranga bigatunanira. Nabo tumaze kugira imyaka 3 turavuga ati se ibintu bizagenda bite? Twebwe ntabwo inteko yacu ikora imirimo yayo, dukora umurimo umwe w'amategeko, tugatora bije, ariko ntikontora guverinoma. Kandi itegeko shingiro riduha rirabidusaba kandi ritegeka kubikora. None uburyo bwo kubikora twarabubuze kuko itegeko ryanze gutorwa, perezida yanze kurisinya. Kandi nyamara itegeko shingiro ryaraduhaye uburenganzira uburyo twabisohokamo. N'ubwo buryo perezida wa Paroma nawe yaranze. Ibyo byagombye yuko nyuma y'imyaka 3, ariko byatwaye imyaka 3 gukuraho perezida wa Paroma, haza undi uwo mwanya arasinya. Reka tumukora ngo arisinye bataramugeraho pressure kugira ngo agire. Ni nabwo byatangiye gukora kugira ngo hari abaminisitiri bageze kuri 7 nyuma bayisansire rimaze aho kubera za ruswa n'ibindi. Abakuru b'amaparti ya kera, abarimu ba universite, abameya, abaminisitiri, abadepite n'abandi bose ba prefe, kigiye babitaga ba prefe ari ba guverineri ngubu, n'abandi bose babonaga abakuru b'amadini bakaza bakicara hamwe batitiza reka tuganire uko twazashoka muri inzibacyuho. Ibyo rero nabyo urumva nibyo byerekanaga kuzana abanyarwanda hamwe. Ibitekerezo bivuyemo rero bikaba ari byo abantu bashingiraho kugira ngo bagende bubaka iki gihugu. Ishingiye muri uko kuganira, kumvikana, nyuma rero bigakorwa mu buhanga. Igitekerezo kije kivuga reka mwe nk'urugero rumwe rutoya. Icyo gihe baganira muri rugwiro, baravuze bati igihugu cyacu ubu ngubu aho tugiye tugenda tuvuga nk'igihugu cy'abicanyi, turifuza ko mu myaka 20 twazagira indi sura nziza itari iy'abicanyi. Rero nicyo cyahereweho, icyo gikorwamo Vision 2020. Urumva ni iriya vision icyerekezo 2020. Urumva ko bagitanze nk'igitekerezo, noneho leta igikora mu buhanga gushyiramo, ariko kugira ngo ugeze kuri cya cyifuzo cy'aba bandi ubifuza ngo mbese ni ukuvuga ngo ni nko turifuza yuko u Rwanda mu myaka 20 baba dufite indi sura itari icyo cyabaye icyifuzo cya bose. Noneho abandi baricara bakiraho Vision 2020. Ni ukuvuga yuko bashyiraho kwigisha, kugira amashuri menshi, kugira za tekinoloji, za piraze zirimo zose zibyerekana, na za politiki n'ibindi zagiye zigeraho zigomba kucyerekeza ku cyerekezo 2020. Urumva cyaratutse kuri icyo kwa kuganira. No kuvuga bati tukwiye kugira constitution, itegeko nshinga abaturage bwabo bitangiyemo igitekerezo. Ni nacyo cyabaye imyaka 3 n'igice guhera mu 2000 kugeza 2003 kwezi kwa 7. Abaturage nibo bagendaga batanga ibitekerezo hirya no hino mu midugudu, mu bice by'abaturage,
abantu mu baprofeseri mu mashuri n'ahandi batanga ibitekerezo kuri iryo tegeko nshinga no kwegereza ubuyobozi abaturage. Baravuga bati ibyo ari byo turifuza ko ubuyobozi bwakwegerezwa abaturage, ariko icyo gihe numva n'icyifuzo cyabo benshi bari bageze, ariko kugira ngo gishyire mu bikorwa leta n'abandi bahanga baricaga bakavuga turabijyana dutya noneho abayobozi bakabiyobora kugira ngo bizagere hahandi. Kuko ushobora kwifuza ikintu ntigikorwe utagize abayobozi bazima kugira ngo babikore. Niko rero ibintu niko byagiye bikorwa.